smile. Can smile, please. Again, smile. Change, change, change. Okay. Bazi, bazi, bazi. Nazi. Papi, ya gutanga bizibiti. Kampu kame. Ariko ntarajya aho ngaho
ngo ninje mu biganiro nyakubahwa kazi. Ijambo uburyo ari byiza kandi ryoshye ikanongera impamagare none wahamagara wa mwiza yaje basa bose araje wa mwiza tubanze tuguturire inzoga tuyivugire ibindi jambo ariko ntabwo ntinda ntongere kuhansiba igihe hino atinda ndajya kurangira hariya akira iyo nzoga nanze kwinjira mu ijambo nyirizina yamperese ko yari turi iyo niye iyi ngiri yo kuvugiramo ijambo mu mpere y'umwanya ijambo ryo gusaba umugeni pe ntitwisubira ndamutuze ndabikuriye inzoga yahinye uhagarare iruhande ubundi nakubyaye ntagukunda se nikwigirayo ndakuganirira ugeze hakurya ahangaho uri iwanjye ndanabikeneye ntabwo nshaka ko dutandukana hari byinshi nkeneye ko tuganira kandi igitaramo nubwo tukubanje ariko igitaramo cyari gihari cyariganyijwe uranakoze cyane nabashimiye yego abana bacu tubabyarira
kujyana n'abazungu cyangwa twungutse iyo bifuje kwaba mu muryango rero biradushimisha biba ari umukiro biba ari ubukungu biba ari ugusobeka amaraso amaboko n'imiryango dusanzwe dukunda ngiyi mpamvu rero yatuzanye ubwo ubushize wabonaga tuza turi bake ubu noneho tukaba twakoze ku muryango mugari wa Murara nubwo tutaje twese tukaba tuje kubasaba umugeni witwa Uwimana Clarisse dusabira umuhungu wacu Kwizera Festus Bertrand tukaba tuzi ko batwabera nta kintu mwigeze mutwima umunsi wo kwa mbere tuvuga umugeni muri uyu muryango wanyu twahabwa ibyiza byinshi umugeni we akaba ari akarusho kurya asumba ibindi tukaba dusaba Twizera rero niyo nibutse ko Gatera yasenze avuga yari asanzwe ngira ngo akunda no kubonekerwa azi iriza kutuvamo yabivuze cyane ati Bertra na Clarisse bazabona ndavuga ati nyagasani Imana iri umugisha kandi nzi ko Gatera Karasira atajya adusubiza inyuma nguko uko twaje icyatuzanye maze dusabye Twizeye urakoze urakarama Mrigo we karame karase atera ko yamuguhaye se iyo umuryango wacu wateranye tugiye muri izo ngingo zo gusaba no gusabisha tugira indangagaciro tugenderaho kugira ngo turebe niba abatugana bujuje ibisabwa n'umuryango iyo wabyujuje bigenda nk'uko Gatera yabisabiye mise yasenze Yezu asenga na Mariya nabo nibo babyemera ntabwo ari twe twagandira abo bakurambere turukaho bose turabubaha muri bo rero karamutase iryo ijambo ugejeje ku muryango wanjye ntabwo ari inzaduka iwacu ubundi bitaramo tugira byinshiriye bityo kandi burya nta muntu uza kugusaba umugeni akwanga abagukunda ishingiro ry'imiryango yombi ubu umuryango wa Muyango n'umuryango wa Murara ishingiro ryabyo ntarindi ni urukundo cyane byayo ngo hari urukundo n'imana bihari ariko nifitiye amatsiko cyangwa se ibyifuzo nkenerwa ngira ngo ngusabe nubi nsubize uko mbishaka ubusabe bwawe ndabwumva neza ukigera aha mwinjiye intore zihamiriza dusanga bidahagije zari zibakiye ariko dusanga bidakwiriye tubaza Imana amasengesho kugira ngo tubereke ko twemera Imana emwe Gatera ari ugusenga yabwiye Yezu abwira na Mariya ko tumwemera namwe muramwemera Yezu na Mariya turabemera murabemera aha iyo rero duhuye n'imiryango tutahuje ukwemera tugira amakenga iyo bibaye na ngombwa twimana n'abakenga ntiwanyumvise se mugara kuramutsa Mariya no gusigana isubiramo hatawe mu ijuru turabemera ngaho rero cyo ngaho rero nyereka Bibiliya unyereke n'isomo ry'urufunguzo rwakuze icyo ni icya mbere
ndabu icyakabiri dukunda kubana no gushyikirana n'abantu bagendana n'amahame n'amabwiriza ya guverinoma muri karame amahame ya leta y'ubumwe bw'abanyarwanda murayubaha mukanayubahiriza turayubaha tukayubahiriza ni ukuri leta y'ubumwe turayishyigikiye aha ubwo rero mwese aho ngaho nishyuye mitiweli warishyuye eh ahubwo sinza wavuga ati niyo mwaka ukurikiyeho nashakaga kuyitanga ndavuga nti buretse eh ubwo nayo uranyereka ikarita y'ubwisungane hanyuma aka gatatu wenda ne kugira byinshi ubwo si ukwikingiza covid oya aho ni mwayiza niba mwifite ntabwo turebera twarikingije icyo ngira ngo ngusabe nubwo twemera imana ariko twemera n'umuco kama umuco nyarwanda umuco gakondo nubwira umugisha nakwemerera umugeni urambone umwana w'umuhungu wujuje imyaka 15 uri bwivuga ikivugo gikuru bwatsi bikagaragara ko nubwo turenga ariko mubo mufite hari abo mwatoje bazabasigarira uramubona ndamubona nubwo yaherezaho mikeya numva ari muri ibyo bigero nta gicyo nkeneye ni uko mutava ku muco ntabwo twavuga hera ku cyambereza na bibiliya urashaka uwuhe muro uwakuzanye mwese waje utasabye imana ukuntuza Imana iravuga ngo Mateyo 7:7 yego usaba uzahabwa nuko mpamvu zugururirwa bamwe ikoranabuhanga dore icyo bakurutse oya ntago icyizere ndakigufitiye urakoze cyane nzagukomera amashyi muri goye karame karasi gatera ndamuzi ni mugenzi wa gatera wundi manyabasengana barasengana kandi abasomye ntabeshye n'ukuri ni Matayo 7 igice cya 7 umurongo waho wa 7 ubwo mwaje mutyo rero ibibazo ijambo ry'Imana hari urijya hirya se oya rwose ngirango n'ibindi bibazo ntibyaba bikiri ngombwa kubisubiza bose wenda ko iby'Imana turakiranutse duhunge n'ibya guverinoma se oya cyo ngaho nyine kamite wende byose turabigendera reka mbereke mwese rwose dukurikizeho wa mwana oya umwana araza gukura ubwatsi mwagabaye muri ngowe rega muri n'abanyamugisha umuryango wa murara ntabwo duhuriye aha turasanga ngwe gatera uwo nguwo twahanye igihango nka kimwe Dawudi na Yonatani bahanye nuko iyo ngeze aho yataramye nazindutse nk'uko waje hajya ntetereza bose nawe iyo yaje aho nataramye sinjya ntetereza abazanye na gatera ariko muvandimwe iyi ntebe nicayeho niyo uba igenda ku muryango haba ari amategeko urabizi ko umugeni ni uw'umuryango urabizi reka rero uburenganzira mbugarurira umuryango nsangire nabo gufata icyemezo ikivamo ndagendera kuri icyo kuko ngenda umugenda murakoze murakoze namwe muganiriye neza ariko bavuze gatera ko batamutetereza nanjye kazi minsi namutetereza burya uyu muryango mugari wicaye hano kwa Muyango n'uwicaye hakurya aho ngaho kwa murara hakaba ba gatera babiri kandi bose bemera Imana n'Imana yemera se n'indi wabihakana
reka mbere gatera biruhure abiryoshye ariko urakoze buri impamvu gatera yasabye Yesu na Bikira Mariya ngira ngo wenda senge nituza kuza kureba tuze gusanga nta ntambamyi yatuma abana badashyingirana kubera ko abana ndabizi neza gatera bumva arabakunda akaba rero njye wenda nagira ngo imiryango irakundana rwose gatera we ngira ngo nawe arabizi gatera rwose ni inshuti yanjye cyane ariko numva wenda twamarwa impungenge tukareba imiryango isanzwe ihana inka igashyingirana ariko mu miryango harimo abana barimo abuzukuru harimo abana harimo abiswa harimo abana benshi abashyingiranwa rero biterwa iyo yasanga ihari kugira ngo wenda mutuma n'impungenge niba mwaba mwana wanjye kureba niba abo bana mu by'ukuri koko ahasanga y'amaraso yabaga gushyingirana kugira ngo wenda gatera yarabisengeye ashobora kuba yabisengeye nawe yagira ngo asaba imana we ati mana rwose udufashe hakaba hari iyo nzitizi reka gatera mu rezeko yigi ntugire rwose impungenge nta ibyo yasengeye ni ukuri kandi arakoze bigiro mu by'ukuri niyo mbanjirije kuri iyo mpungenge yari afite abenshi muri twe twari tunagifite ariko iyo mpungenge ntikiriho hari aho bombi ari Clarisse na Bertrand bagiye bavuga ibisekuru byabo barenze igisekuru cya karindwi basa nk'aho bahuriye mu by'ukuri aho nta mpungenge abe mu gikomeza uriya muryango mubona hariya w'imfura baje gufata irembo turaribaha ndishima cyane ko mbazi benshi muri bo bishima ko umukobwa wacu agiye mu muryango w'imfura kandi azafatwa nk'uko yari ameze nta kintu cyamuhunganya azakomeza ibyo yabonaga muri uwo muryango azakomeza kubibona hariya noneho yibanana n'umukunzi we Bertrand numva ndishimye cyane hazamo impungenge birumvikana yandi bisa n'ibisekuru ivaho uyu munsi rero nari mfite impungenge ko haza kuvuka umuntu aba ari mu kimuryango wacu akamuvuga ari hariya bigatuma ubukwe buhagarara cyangwa iki gikorwa kidakomeza nagize imana rero kugeza ubu ntawari wabivuga mu by'ukuri iki byishimo ufite ni ibyo ngibyo kubona ko imiryango uriya muryango nta muntu wahohewa nta muntu n'umwe wahemukiye iwacu ku buryo Clarisse ngiye byari byishimo kuba Clarisse ajya muri uriya muryango kuko nzi neza ko umubyeyi numva ko nta mpungenge nawe mfite ko ibyo mwifuriza ubuzima bwe bushya yabigeraho muri uriya muryango kurusha indi miryango myinshi nzi rero ndumva nta kindi navuga uretse kubabwizaho ibyishimo byanjye kandi nsaba Clarisse ko afata ijambo nk'umukuru w'umuryango aganisha aho nari ngeze murakoze ntarengwa n'ubundi gatera yarisabye imana amutanze kare ariko ndamushimira ko yabanje gukora ubushakashatsi byari amakenga y'umuryango agira abana inama abayobora kuba bifite mu nshingano izo mpungenge zirarangira ubu ahasigaye ni uruhare rwacu ariko izari impungenge zararangijwe umuryango rero ntugarukira aha murabizi ko kenshi abakobwa bageze mu bigero bakunda kwegera ba nyirasenge ngo babahane babahanure
kabarero ngirango bahera senge nabo babona ubwo burenganzira batubwira uko babyumva kandi ndabizi ntangira senge w'umuntu wabona umwisenge neza gutera intambwe nk'iyateye ariko redemptus karamenya kugira imana ubegere nabo baduhe baduhe inama yabo muri uyu muryango kuko turacyaga inama mu muryango yango ngari twishimiye yango waje dusanga ari bavuga jambo urukundo hari urukundo imana ibihari kwe nka muntu makenga yose basaza baganiriye bayakuyeho natwe nk'ababyeyi abanyirasenge ibiganiro byinshi twajyanyaga risa tweretse uwo babyumva kimwe yatweretse wakunda natwe tubihugisha abanumva abanyirasenge abaje badusanga basaba urukundo tutarubima andi mashyi menshi ni mpundu mbendenze birindi kure yego kasi burya rero umurimo uzakora wakagombye kuwukora kare kandi ukawukora nyibakwe n'umurava kuko nta kindi utegereje mu izina ry'umuryango wa Muyango n'iryanjye Karasira bwite wagiriwe icyizere n'uyu muryango mugeni waje gusaba musabira umuhungu wawe Clarisse Uwimana ndamukwemereye amashyi menshi yawe ni mpundu ndasabira umuhungu wanjye akaba yitwa Kwizera Festus Bertrand ndasabira rwose byiza cyane mwazanye se aba yasigaye mu mirimo hirya no hino kuko asigara areba izo nka ariko tukunda kuvugana ntabwo yajya kure iri tumanaho ngo yumve ko nageze hano amahoro urumva ubutumwa namuzaniye nubwe aba ari hafi mwifuza ko kumuramutsa oya ndamwifuza kwiruka akiri muto sinzi ibigeragezemo umuryango turamwigomba rwose ariko uriya muhungu ndaha subira hariya undebere ko ari hafi Bertrand ntari hafi tigwino rukaga nabakuka rutereza bigembe gwino cyogere mu nkuba gwino ntwari nkotanye zamenye n'abasore bahaguruka rwose Bertrand n'imfura bagendanye n'abasore beza cyane bari seriye bari simati barasobanutse ubona ko bambaye amashati ari small size uko batambuka neza impfundiko zabo si ubuhiri ndetse urebye n'inyuma y'amatwi nta nsina zihari n'abasore beza nk'uko agira imana umwarije ngo tubakomere amashyi amashyi menshi cyane rwose kutambuke neza rwose maze muze mutonde umurongo Yamuta Sivasa
murakoze cyane abataramye bacu maze mu nkundire ndabona baje batunze umurongo nk'abari kuri paredi ari wenda turaza gutoranya umwe muri paratoni baje niga koperative ariko umukobwa wacu ndazanya kugira Imana ngo twamushyingira koperative urakagira Imana ariko ubanza bakomera amashyi karabenya kugira Imana nagira ngo wa musoro wasubye ikundiro n'icyubahiro beritara bavuze atera intambwe eshatu yegera imbere ngo bakagira Imana mubyeyi mwiza muri bo tuzanye umusore mwiza cyane namwitegereje nta mabinga afite ntiyagunjuye imisigati nitegereje n'ikundi koze nazo si ubuhiri namwitegereje wamwambitse sandari kubera ko amana yagororotse neza ntabwo ameze nka tangawizi umufashe mukomere amashyi menshi cyane n'amashyi menshi cyane maze nkundire paraze kugutambukana ibyicaro byiza twaguteguriye muza kunyura kuri uru ruhande maze paragende imbere asuzume icyicaro twaguteguriye ko kimeze neza abasore beza nabo naza gusaba batatu kuri uru ruhande n'abandi kuri uru ruhande namwe muzaba abagabo nta kibazo muzajya musenga mu kudasiba abakomera amashyi ni abasore beza cyane b'abasitari nabo maze nuza gusuzuma ibyo byicaro naza gusaba kugira ngo muze kwicara muce akabuge mugubwe neza babataramyi bacu nabo ati uwo Imana yagize iti ngo kagira Imana mutere indirimbo nziza cyane atuma Imana yahaye ubumanzi atuma Imana yahaye ubutware maze rero uramukije umuhungu wacu Kwizera Festus Bertrand kandi umuhungu wawe maze rero uko mbireba n'uko mureba kandi ndamutusabe ukomujeho akeneye buriya iruhande rwe ibumoso bwe Clarisse
ese ubwo ntari hafi numvise ko muri ibisi ari mu rugo rwose atuje ubwo ntiyaza bagahoberana nari nzi kujya ubarereza n'amakuru y'iwacu wumvise ko hari nta kibazo kiriza umwana nyina bakizi ntabwo twese uko tubona umuryango wa Muyango tugira ururimi rumwe mu kanwa nta mpaga izindimi tugira ntabwo nakwemerera mu mvugo ngo ntugire icyifuzo icyatumye nkenera kuramutsa Festus nuko nari nkufitiye amatsiko y'ikigeragezo mubyeyi n'inkundi rero cyane rwose redamptos karamenya kugira imana sanga ba nyirasenge aho bari ndabizi bari mu mirimo ubabwire ngo nibabe basubikiye aho mbatumyeho nibagira aha ndababwira icyo mbatumiyeho Thank you.
nimubone ko namutindanye yari kumwe n'inshuti ze bamutarabira bamwigisha umugira inama munini ababyeyi muri hano bagiye benshi barize Yes.
ariko kuva yagera iwacu yigeze asubira iwabo uretse kujya kubasura uramenye uzagira urukumbuzi ariko ntukagaruke urabinyemereye reka rero uzatubere intumwa nziza uzagenda utubane n'uriya muryango maze Imana izaguhera umugisha mu rushako ubu binyemereye noneho duhindukire muri imvugo ni ebyiri hari ukwemera hari no gutanga izo uyu mubyeyi ahasigaye muri Imana amashimishe cyane Mazi, vamos brincar, mas você vai botar um boca.
muhagarare hari imbere aho tubasha kubona hegereye neza aho tubitegeye uruhinduke neza kugira ngo turebe ubwiza bwawe mucyo mucyo kabisa aha uti kandi hari indi mpano wamuteguriye ati ni impano nziza cyane y'agaciro ati harimo Kigali Convention Center harimo Hemu Peace Plaza ati harimo ibyiza byose uzigira ubona muri uyu buzima muhereze iyo mpano bwisumbuye muhereze iyo mpano ati ni impano nateguye ni impano nziza ati zajya gushimisha iteka ati harimo ibyiza byose uzifuza imfura magenda ngeze ibyiza bigana gukomera amashyi maze muhindukize turi ubwiza bwawe mwerekeza utyo maze karariza nawe ati hari impano yaguteguriye ati yarazengurutse muri Kigali ajya muri Afurika y'Iburasirazuba muri Asiya no muri Amerika ataguhitiramo iyi mpano agira ngo imfura zikaza gukomera mu mashyo zigutegura akararisha wiye aha yihindukize neza nayibura mwarayidizayininze neza ndagira ngo uyikarage neza disi ikomeza ukarage utyo uko nguko rwose imbuto z'inzayibure wa mugabo we bagukomera amashyi bagushimira cyane karisa yamwiye ati kandi arabizi ko wagenze urugendo rurerure yateguye uburyo bwo kukwakira uburyo budasanzwe ndagira ngo abakobwa babitorejwe begere bugufi maze akwakire mutambuka imbere hariya maze yakira umukunzi Oh,
Mohunde kani Clarissa
ngo hari abantu ashaka gushimira bagize uruhare kugira ngo ibirori bigende neza. Ati mbere na mbere Famille Gatera baje gutambuka bashimire mu ruhame imbere y'imbaga y'abantu bateraniye aha ngaha. Famille Gatera mwatambuka bakashyize imbaraga babateguriye. Yambwiye ati muryango mwiza mwarakoze cyane ubwitange n'umurava mwagaragaje. Imana yo mu ijuru izabaha umugisha bakomera amashyi babashimira. Ati muryango mwiza, ati ntabwo ari ukuntu babavuga batariko mwaritanze muri byose. Ya majoro mwagenze bya gicuku cyari cyo mwazindutse kugira ngo uyu munsi ari umunsi udasanzwe. Imana yo mu ijuru izabaha umugisha bakomera amashyi mubashimira. Barakoze cyane basubira mu byicaro byabo byiza. Bamwe ngo ntihamwe ati kandi ashaka gushimira Famille Rutayisire ndagira ngo Famille Rutayisire batambuke bashyize abantu babategure. Famille Rutayisire batambuke muryango mwiza barabashimira cyane. Ati mubyeyi mwiza aragukunda cyane, ati kandi azahora gukunda iteka.
ati mana yaguteguriye arabizi neza aha atarabizi neza kumarebe cyane atagakwita akarere n'abyagaciro gakomeye ari dukora yamusubije cyane Oh,
Thank you.